Abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye kumva ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:45 za nimugoro. Ubwo duherukana nabatekerereje uko muzatsinda yagabiwe na Samvuri nka y'inyana y'imanzi. Ibyishimo byari byose hagati y'iyi miryango yombi ndetse n'abaturanyi. Nyamara ntibyabujije abanyamatsiko kwibaza intandaro y'ubucuti bwabo bagabo. Ubucuti bwabo bwari bukwiye kuba imbarutso yafasha abaturanyi babo gukomeza umubano basanganywe. Reka ntangire mwiyumvire. Ese mwambwira niba rya hema mwigeze muntu murituma mukakibi? Ibyotsi rayo ndabona ikumereye nabi ugira ngo akazi karaha kaba katumye hari icyo nibuka se ariko rero ba basore bahoze banterurira bo bagannye hego bamere bamere ziriyafu ntagire nshigishe ko mbona amazi yaseruye none se ko mbona ibiti barangije kubishinga wa muhungu yagihe ngo ndimutume namwohereje kuvoma kugira ngo amazi hano ntiyabaye iyanga nkurikije akazi karaha ni ikibazo ibyotsi rwose berudomo ndanyakirizamo sha yewe reka nyarike ngizanire wa mugani wawe ndabona nawe utorohewe Bene rugo murakoma. Muraho na sitazi. Yego. Ukomeze. Aha, ndabona imyiteguro muyigeze kure ye. Watangiye no gushigisha mbese? Mbara. Ese yureka ari gahumba wa gacuko we. Uyu muriro wirizubura ukira. Tuyigeze kure sana sitazi ya. Aya maboko yanjye nyinugira ngo yewe ntibyoroshye ntibyoroshye cyakora endangaho busohotse mbe nkuruhura umuriro wirizuba haguruka haguruka izuba se wagacwa we nuko rata akira nakagatenge utiyanduze baturanye bina hase ngo banaze bayamba umuntu mu gikorwa nk'iki Simbonya bubaka igisharagati se n'abakobwa bakubura banaharura bari hari arisha no ryose. Oya ndavuga baza kumfasha nk'ibi byo gushigisha. Ariko wa mugani ba Rosaria. Ba musani wabona abandi baturanye. Undi babaje kugufasha. Aha maestro. Wa nyine. Nyamara uzahureba n'izishya. Umvara aho. Yewe urameje se nyine ntuzamere nka ya mpisi ngo yabwiye izindi ngenzi zayo ngo yitabonye mu rupfu rwa nyina ntiza ngo ntizayibone ku ntumbi ihene yiyici nawe rero ntibanga kugufasha bazaza kuvumba ibyo byo ntibizabura
Ese batamuri ubu n'ubugeze ku kazi kerere ko mbona abandi bakora nk'aka kazi kanyu ko gutunganya imisatsi bazinduka Oya niyo masaha biterwa na gahunda mba nararanye kazi kacu se ko tugakorera kuri gahunda z'abakiriya niba badutegeka Ese batamuri wa muntu araho Teka shashantari ntukanze muzi Ariko uriya musore aragukunda batamuri Nge rero bona bose ko mbigenze Abahungu bagira umuhate ye Urabivuga so urabizi Barahugira ariko sakakananga pe Ariko wakweruka mubwira icyo umutekerezaho kugira ngo muheze mu gihirahiro Shanta reka nkubwire Nubundi uziko ntacyo njya nguhisha Ndabizi Nukuri gufata icyemezo kuri kananga byarananiye Ahubwo ndumva nkoreye wangira inama Ubwo urumva icyo atari ikizamini gikomeye umpaye koko Nuko uzabaza umutima nama wawe None se nkubwire ngo iki Oya nukuri narashobewe jyewe Icyo utazi ni urukundo Harya ntuzo rwavanye ku rwesoro rukamujyana ku munini Buriya yaragaraguritse nuko utishyira mu mwanya we Sha hari n'igihe disi rero numva mubabariye Iyo mbonye ukuntu aba yakubaye kandi nge numva bitanshirisha ati rwose numva mugiriye impuhwe cyane Muko reka tuve muri urwo Karibu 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 Naramutseho Mwaramutse Atamuri nahigere none ntacyo mbeshye Reba umusatsi warahindanye warahirimbiye n'ukuri Umugabo wanjye nsigaye mbona atakindeye bakana ko mujisho Nibyo Kandi uyu mutwe nawo ngira ngo bifitemo uruhare Ndagira ngo ntunganye nkoreho Nongere mbe umugore mwiza ntazitesha umugabo nyabo Kubise ko se sibyo Ibyo nabyo Nagusakoza urute bwiza bwa mashiru nyabumva bavuga rwose Ese ko ndebe iki kivuge gitangiye guserura ubu nticyahiye mu kakibi ende gira hino ndebere nge sinjye amenye ibyo kwenga ibigage Oya nikirasha ariko gishigaje akanya gato komeza ushigishe Ari na masaka ya magugu aratinda rero Reka burya sinjye mbibi Cyakora rero tubivuge tubisubire mu kakibi ibintu Abaturanyi bawe rwose sinze nako Uza magambo yuri ya Rosalia Apo, ya weni yo kamereji Jahari ibyo ajya mbwira simenye naho abivanye Aha, sinzi ubwo twigeze kuganira Numva ari hano kiriye Ngo abanyamumanzi bose ngo nabambusita Ngo bihingwa by'abanyamuhumuro Ngo kandi iyo ngeso si yubu Niyo kuva kera Ese nibyo yakubwiye Ngo kuva na kera kose baribaga rwose Nibyo yakubwiye se gusa Hari ikindi ubiziho Umva nigeze kubyumva Mbese uko nabibwiwe Ngo kera buriya muhumuro na bumanzi byari umusozi umwe Ibyo nanjye ndabizi Ntibyari umwe se nyine Nanjye ndabizi Ubwo rero ngo mu 1920 Abayobozi baza kubona ko hakwiye kuvamo imirenge ibiri Cyangwa muhumuro na bumanzi Niko byagenze rwose Hanyuma se ngo ubwambuzi se Ubwambuzi bwaje kuregwa abanyabumanzi buto ko ari cyo kibazo cyane Ubwambuzi bwo ntabwo abaye uko nabibwiwe ahubwo ni ibihuha byagiye bikwizwa bidafite n'umutwe n'ikibona ariko se wagacwa we ibyo bintu byabaye muri iyo myaka yose nibyo bikiri mu mitima ya Rosalia aha ego baba ariko ubanza noneho gihiye Zani cyo duteruze. Ndabana gihiye rwose nubwo ntabize ariko kirahiye. Rudomo, rebo duteruze umuvure dufungurire mu kigage. Meres. Isafuriya se gira ngo ntinashyushye ra. Rimugiri nacanire umwanya. Meres yongere kandi indi mwanya. Ese wa mugabo we wagiye kuzana ihema agiye kuzana muti wa mperezayo ubaraje wenda yasanze nta nabaryo karibu kiriya ese kundi bitwenge bya murenzi ninje seka dati Dati, wonye iki kundi bitwenge byakwije? Shayuri ya, ndeka ndapfuye gusa. Abantu bakuri isantre bona byinshi bishimishije pe. Shati.
bigenze bite se bigenze bite data imbira rwose cyase zonabiyera rwose abagabo baragwira gusa ngo ngiye kunyikisha amatsiko reka mfunge radio aho kugire neza awi kuno vana bandi bantu baseka habaye ikize iyo mbono nsiga muri butike subu Ndorere shayuriya. Ibaye kuri kigurwe n'ubahamya bukomeye. Ba mugabo w'umuruse. Yego nyabu, uzi bimubayeho. Bimugendikiye bitese. Ni uriya mbone bashungereye. Niwe umva ngo yagiye kwa yanje cyangeragere azi ko umugabo yagiye guhinga nkuko bisanzwe. Kumbi yageze mu nzira aragaruka. Ayiwe, nawe kiguru yari mu mbere na nyine ndankabandi bari mu byawo. Yibogwe hejuru se disi. Oya, ubwo kiguru yumvise nyirurugo, nange ngo nyirurugo. Uwa mwinje yavugana n'umuntu kwirembo. Kiguru yaramwumvise yambara bwangu. Muzi cyansekeje. Impeneza disi ndumviye nkuri shyushye. Nyine ni nkabandi subwo yari. Na uramba subusa bati bari mu mbere kagira nkuru rero bimbere ne ubwo nyine giti mujisho acyumva ijwi ryange aragere aba yambaye shisha itabona reka zaguhubukire rero umugondo ya yambaye inyuma y'ipanda bego umugabo we ni ngorane we bivugwa se ngeregere se yamwifatiye ubwo nyine kigurube yahise ahubuka abasimbutse urugo abapokasi bahingaga mu ntanzi z'urugo bamuteye imboni bamwomaho baramucakira bagira ngo ni umunyoni agushije ishyano kanyago ewe niwe ubizi ariko sha ubwo wamukwereka yashyize mu gondo inyuma y'ipana isi ifise ubwo wumva kugora wagira ngo yaruka amazi mwagushize yaje kwisobanura ate ubwo ngeragere yahagobotse amubajije icyo yirukanka gahunga aramucurika ngo yayasaga amaraso abantu baraseka baraca amubajije impamvu yambaye ikabutura inyuma y'ipantaro ati bituma ntagira impumu nyinshi ubwo abantu babifashe bate ababyemese ubwo reka ntawabyemeye byanyine isoni yari afite n'ubwoba yari afite biramushinja ubwabyo nyamugore sedisi ubwo yari yifashe ati We sinigeze mubona cyokora nsize bavuga ngo bagiye kumubaza uko byagenze rubanda ruhura n'ingorane rwose Ese papa ndakumva ko ndewaheze hanze muri joro byagenze bite Mwana wanjye rero iyo mbona ukwezi nkuko mba numva nakwigumira hanze nkumva nakayaga kaho Ariko rero papa Fite ikibazo nshaka kukubaza mbere yuko ndyama. Wanyemerera? Nguteze amatwi rwose mwana wanjye kigenge. Yende igira hino umbwire. Hari abana twigana bambajije ngo kuki papa wanjye yemeye guhabwa inka n'umuntu w'ibumanzi. Ubwo si ibyo babikubajije bate kibondo cyanjye. Mwari mu ishuri se? Twari dusohotse mu ishuri nimugoroba. Mbona abana biga mu wa gatandatu baranyegereye. Barambaza ngo buri ibyo sagiye gukora ni ibintu. Icyo bashatse kukubaza n'iki se mu byukuri? Ngo ni wari kwemera guhabwa inka na Samburada kuko ari uw'ibumanzi. Mwana wa, ntuzi umugani uvuga ngo ihene mbi ntawe izirika biyayo. Ese urumva icyo bishaka kuvuga? Ntabwo nkumva neza. Icyo bishatse kuvuga ni uko abantu bavuka ari beza ahubwo bahindurwa n'abandi. Naho ubundi rero, kubaza bitera kumenya, humura amatsiko arashira. Rwose numvaga ntarara ntabikubajije mwana wanjye n'ubundi kuva kera na kare umwana yaganiraga n'umubyeyi bagatarama nk'uko twicaye akanamubwira ibya kera hari umugani baca ngo utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze uwo twarawize mu ishuri nuko ndumva umaze no guca kenge none rero reka nkubwire ibya muhumuro na bumanzi guteza amatwi papa urabona imisozi yombi muhumuro na bumanzi Yeah. Burya itandukanijwe na kiriya gishanga cya leta ariko buriya kuva kera na kare ari abanyamuhumuro ari abanyamumanzi bagihingamo bose buri muryango ugira agace kawo uhingamo imyaka itandukanye kabiri mu mwaka ubwo ni mu muhindo no mu rugaryi nuko mbese nubwo ariko bose bafite imirima buriya buri muryango wifitiye amasambu hirya no hino ku misozi bahingamo mbese nk'iriya dufite ku gasharo hamwe twateye amashaza ntiyere neza naho aho nashakaga kugira rero nuko buriya kiriya gice cya bumanzi ubutaka bwaho burumbuka cyane ugereranije n'ubwinahe muhumuro ariko se ni kubera iki
ubwo se nagusubiza iki mwana wa ni nkuko wabaza uti kucyuri ya mugezi waciye hari ya rw'intashya ntuce ka bugufi none se ko mwarimu yatubwiye ko buri ya bumanzi na muwo byari umusozi umwe kera nibyo ahubwo iyo abari aho natangiriye imisozi yombi yari igize umurenge umwe noneho abayobozi ba kera baza kugira igitekerezo cyo kugabanyamo ibiri niko kugira muhumuro na bumanzi ni nayo ibyo bibazo byose byatangiriye kuvukira gusa rero cyaje kuzana ishyari cyane muri uko kugena imbibi baje gusanga kariya kabandi mujya munyuraho mugiye ku ishuri kari gasanzwe gahingwa n'abantu b'imisozi yombi igice kinini kigi bumanzi nuko abayobozi batubwara uko bimeze akabande kose ni kegurirwe bumanzi nuko sinakubwira abanyamuhumuro barijujuta bati tugize kuba dutuye ahantu hatera tugire no kunyagwa kabandi none se kuki abasigaye mu gice cya muhumuro batayise bimuka ngo bajye guturira bumanzi aho guhangayika batyo mwana wanjye se bari no kwikorera amazu yabo kwibumanzi nta n'ubutaka buhagije niyo buhaba kandi nibwari kubakwira bose gusa nubwo mva ngo muhumuro ntiyera ntabwo wavuga ngo nabashonje cyane ku buryo abantu basohoka kubera inzara gusa hari abanyamuhumuro bahorana ishyari ku banyabumanzi kubera ibyo noneho niyo masinde b'abana bambwiraga nta bindi rwose ni ibyo kuko guhera ubwo byakuriye amakimbirane ariko abayobozi babijyamo bemeza ko icyemezo cyo guha kabanda abanyabumanzi cyafashwe gikurikizwa uko kiri bose barabyemera abanyamuhumuro batangira kubeshyera abanyabumanzi ngo nutwo biyezereza badusarurira mu mirima kandi abanyabumanzi barabarushaga ubutaka bwera none se papa ndakumva kuki utabaye nk'abo bantu bamwe b'imuhumuro baharabikaga abanyabumanzi kigingi mwana nkunda rwose ko numva mbaza ibibazo bitoroshye dore ndakuzura biruzi wishinze ibivugwa kuri iyi si wayisaba kwikumira kandi bidashoboka nge nanze kwita kuri abo matiku nishimira ibyo ntunze kuko biranavuga mu kinyarwanda ngo ntabareshya niwongera kubimbwira nzababwira ko ari ibinyoma kandi nzabarakarira kurakara si wo muti mwana wanjye ahubwo uzabasobanura ukuri nkubwiye kuri muhumuro na bumanzi maze rero mwe mukiri batoya ntimukishinge amabwira adafite shinge na rugero sibyo yewe ndabona utangiye gusinzira genda ubugiye kuryama ubwo ngira ijoro ryiza papa iwanya use namwe haba harangwa amateka nk'ayo maze kubatekerereza y'imuhumuro na bumanzi ese ababyeyi baho baba baganira n'abana babo mu kubabwira amateka nyakuri y'aho batuye nk'uko muzatsinda yo bikoreye kigingi ndacyababwira abahatuye nk'abatamuriza na Chantara bari bakundana ndizera ko aho mutuye namwe hari abakundana by'ukuri nk'abo bari mbabwiye iki gice mumaze kumva cyanditswe na Rukundo Karoli Rwanga umutoza w'abakinnyi ni Mukahigiro Perepetu Museke Weya muyitegurirwa n'umushinga La Benevolencia tubibutse ko abagifite amatsiko cyangwa bacikanywe tuzongera kubageza iki gice kuwa gatanu w'iki cyumweru saa 2:45 turabasaba kandi kutwandikira mutugezaho ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu ku gasanduku k'iposita 74-38 Kigali cyangwa mukaduhamagara kuri telefoni 52-03-41 mugire ijoro ryiza Ngameza mauru, uzitangwe Haru bango nizimera Imizira shori kabura ishinga Ibirindiro ikumirana Haru rukundo ziramera Ziga kura, ziga sakama Shizeh Hameh